Nyanja yabajije ikibazo cyiza cyane. Concern yacu kuri the youth today ni inama umuntu yabagira, nibyo nari mvuzeho. The youth today murebe opportunities mufite, murebe opportunities igihugu kibaha. Opportunities zirahari nyinshi cyane, nyinshi. Uburyo mwiga, uburyo mugirwa inama, uburyo assets zo kwiga na facilities zo kwiga zirahari. Ubu kwiga ni ibintu byoroshye cyane, ntabwo ari nk'ibyakera, ntabwo ari nk'ibyakera. Ushatse kugira ubumenyi abarimu bari imbere yanyu babaha, ugashaka no kongeraho ubuku by'inshuro igihumbi cy'iby'abarimu baguha, wabubona ubishyizemo very little effort na investment, kuko ibihari ushobora kwibonera ubwawe ku giti cyawe ni byinshi cyane, kandi byagufasha na nyuma yo kurangiza amashuri. The challenge y'abanyeshuri, y'abana, urubyiruko rw'uyu munsi, ibyo bahura nabyo muri social media, ibyo bahura nabyo kuri izi gadgets dukoresha kuri internet, niho ikibazo kiri gikomeye cyane. Ariko ushatse no kubikuramo opportunity birahari, ariko nta mpungenge zihari kuvuga ngo urubyiruko rw'ubu ngubu ngo ntabwo rwumva neza. No, that's not true. Ntabwo ari byo. Cyangwa ngo ntabwo ari kimwe n'abasirikare barwanye muri babohora igihugu. No, turabibona. Ubuse iyo wumva abasirikare bacu ibyo bakora Mozambique, Cabo Delgado iruta province ya Cabo Delgado iruta u Rwanda inshuro 3. Abaterroriste bari barayifashe, ariko majority y'abasirikare barwanye ruriya rugamba bakarutsinda mu kwezi kumwe bari hasi y'imyaka 25. So it's the same generation. Uretse commanders babayoboye bafite experience, ariko abakoze the actual work yo kurwana bari hagati y'imyaka 19 na 23. Kandi ko tubona the same spirit, ahubwo bo they are better, bari better. Twebwe twakoreshaga umutima cyane, ariko bo bari better trained, bari better facilitated. Tuba traininga neza cyane ku buryo umusirikare umwe ahinduka imashini. His Excellency yatanze amabwiriza kuri training ya RDF, kandi Kamana ni chief icyo avuze gihinduka itegeko. Yaravuze ngo ndashaka RDF kuba trained kuba a killing machine, aho iciye ntagire igisigara. So niyo training rero tubona, niyo training tubaha. So bari better than we are, ku buryo nta n'impungenge dufite about the next generation. Na spirit bafite irakomeye cyane. Icyo bakeneye gusa ni support y'igihugu cyose, n'abajya mu kandi kazi gatandukanye nabo kuba bafite the same spirit. Irakoze yasubiye ku kibazo cya General Kabirigi, wa wundi wavuze amagambo akomandinga kamanda we kugira ngo yice abantu kuri Saint Andre. Injustice ibaho. Kabirigi ruya rukiko rwa Arusha abo rwarekuye se ni bakeya, abo rwakatiye n'imyaka mikeya cyane. Ikibazo cy'u Rwanda se kibabwiye iki? Ko ari urukiko mpuzamahanga, ko atari bo biciwe, umuntu kujya hariya urubanza akaruca uko ashatse, nuko nyine niko bimeze. So ibyaba Kabirigi, I think Kabirigi we nubwo yarekuwe aho ari Arusha nta handi ashobora kujya, ngira ngo ubwabyo is enough punishment. Ubwabyo trauma yonyine zamwica, kuko Kabirigi yari umwe muri ba ofisiye bari very little babi cyane mu gihe cya genocide, ariko nta kindi wabikoraho, ntabwo wakongera kumusubirishamo urubanza, ntacyo wakora. Hari n'abandi bafunguwe bari aho ngaho babuze aho bajya, murabumva muri za Mali babuze aho bajya,
nta gihugu kibashaka. Igihugu cyose babwiye ngo mugende mwarangije igihano mugende, ku isi hose barabanza, biba ngombwa ko baguma aho ngaho nyine. Na kabiri igera aho arusha, nta handi ashobora kujya. Ibyo gusavinga mu bihugu bibiri, ibyo birumvikana. Nyuma yo gukuraho mu butu, u Rwanda nkarwo rwayoboye Kongo, therefore nta kuntu tutari gusavinga mu bihugu bibiri, birumvikana. Iraguha Prudence, ndabakurikira kuri tweet yanyu, mwe mukomerezaho n'ibitekerezo byanyu, nta wabibavutsa, kandi ibyo musaba n'ibyo muvuga abanyarwanda nibo bazihitiramo uko igihugu cyabo kigomba kuyoborwa n'ugomba kukiyobora. So icyo muzashaka rero nicyo kizaba, nta kibazo. Na hari abantu bajya, hari uwabajije ikibazo cya za Mozambique, za Central Africa, aho ni ahantu hakiri vagina ku rubyiruko. Urubyiruko nta baggage mufite, nta families zibaremereye. Urubyiruko kujya Central Africa agasanga ingabo zacu, akareba icyo yahakorera, akajya Mozambique akareba icyo yahakorera, ni ugushirika ubute n'ubwoba gusa, umuntu akagenda nta kindi. Kandi hari opportunities nyinshi zirahari pe, kandi aho wasanga ingabo z'u Rwanda hose zakwakira, zanakubwira ziti kora iki ngiki cyashoboka. So nta kibazo gihari. Uko amaboko u Rwanda rugenda rwaguka, ya size yarwo nababwiraga, size ntabwo iri geographical muri iki gihe cy'isi cya global world. Ubu u Rwanda ni runini cyane, ni runini pe. Ureba aho ingabo zacu ziri, aho zikorera, niba ushobora kuhabonera amahirwe, ni byiza cyane. Bonane ati u Rwanda ruratera ntiruterwa, nibyo. Abaturage ba Kongo gutwika idarapo, ubwo ni ubusazi. Ntabwo umusazi yasara ngo ujye kurwara intambara ngo kuko umusazi yasaze. Ibyo ngibyo hari igihe igihugu gifata icyemezo cyo kwirwanaho. U Rwanda rutewe rwakwirwanaho. Kandi rero buriya iyo igihugu gifite imbaraga nk'u Rwanda, ntabwo gipfa guhubuka kurwana buri ntambara yose, kuko kiba kizi ko aho kiri burwanire kiri bukemura ikibazo cyacyo. Ntabwo rero ntabwo u Rwanda rwapfa guhubuka ngo umuntu yateye ibuye, ngo umuntu yatwitse idarapo, yagize gute. No, u Rwanda rwo rurwana intambara ziri justified, zigaragara, zirengera igihugu cyarwo, ariko ntabwo rwajya mu bushotoranyi no gukora reaction ziri rational. Ntabwo ari byo. David, iki cyo guseparating impunzi twari twakivuze, ngira ngo nicyo nashubije. Na opportunities za Mozambique na za Central Africa, kwirinda ntabwo ari ngombwa ngo buri muntu wese abe trained agire gute amenye imbunda. Ushoboye kubimenya ni byiza, ariko n'ubundi hari ingabo zacu haba hari umutekano kandi baba bashinzwe kukurinda, ntacyo ushobora kuba ugiye kuhakorera. Erega bari abantu benshi nk'ubu Central African Republic ariyo community y'abanyarwanda benshi. Mozambique batangiye kujyayo. Namwe nimurangiza kwiga nababwira iki? Umanuke. Opportunities zirahari. Upfa kugenda gusa ufite umushinga, ufite icyo ushaka gukora, kiri very clear, kiguhesha ishema, gihesha igihugu cyawe ishema, kigufasha, nta kibazo rwose. Ntacyo. Kandi ntabwo ari ingabo ziba ziriyo gusa, ariko na diplomasi n'imibanire y'igihugu n'ikindi nabyo biba ari byiza. Kandi ibi byose biba bikorwa na His Excellency, biba bikorwa kugira ngo abone ashakire opportunities abanyarwanda. Rero namwe ntabwo you cannot sit back ngo mubyihorere, muba mukwiye kugenda, ariko mwahagera muke-exhibitinga the same discipline, dignity, mugatanga knowledge, bakabona ko n'ubundi mukwiye kuba muhari kuko mufite icyo muzana. Nta kibazo rero gihari, kandi ahari insecure bababwira nta kibazo. Ariko
rwose nta wababuza. Rwandair iragenda ahantu hose hari aho tugiye hari umutekano, wenda hari n'ahandi tuzajya hatari aho habiri gusa, birashoboka. Ariko byose ni opportunities zanyu urubyiruko, so you must seize the opportunities mukazikoresha.